Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo Nyundo basuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard. Turi kuwa mbere ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa gatandatu muri 2021. Muko bisanzwe mu wa mbere tujye gusesengura amakuru yaranze iki cyumweru cyo kuva ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu kugeza ejo ku itariki ya gatandatu y'ukwezi kwa gatandatu. Aya makuru ndi wese sesengurane na Niyibizi Michel. Reka mbere muri politique havuzwe n'inkuru nyinshi, ariko cyane cyane inkuru yavuzwe muri iki cyumweru ni ikiganiro Cardinal Antoine Kambanda yahaye ikinyamakuru cyitwa La Croix. Icyo kinyamakuru cyitwa La Croix rero iyo nkuru yayitanze ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatandatu, no kuvuga kwa 4 w'iki cyumweru turangije. Iki kinyamakuru La Croix murakibona. Iyo nkuru ngiyi iravuga iti Archevêque wa Kigali waravuga ko Emmanuel Macron ngo yateye intambwe igaragara. Musenyeri Kambanda rero muri iyo nkuru ndende yahaye iki kinyamakuru La Croix, icyatangaje abantu n'ibindi yagarutseho, amagambo yagarutseho ateye kwibaza. Ayo magambo rero nayo bakore muri kiriya kinyamakuru kugira ngo murebe uko ameze. Babajije Kambanda nyine babaza bati Kagame yishe abantu muri Kongo. Cardinal Kambanda rero akubuka karanze aravuga ati murabeshya rwose, murabona ahantu avuga ngo Kagame ntabwo yishe abantu ngo yahagaritse genocide, ngo kandi we wenyine. Ngo ibyo rero FPR yakoze muri Kongo ngo yabagikurikiranye abicanyi b'aba genocidaire, ngo ibyo ngibyo nta kibazo kirimo. Cyane cyane baramuhagurukiye bavuga bati ibyo uvuga ntabwo ari byo ku muntu w'umupadiri, kuko yavugaga ngo raporo mapping ngo ntabwo ari ikintu honnête cyangwa juste, ngo ni ikintu mbese kuba honnête juste n'ubwo ko atari ikintu kiri mukuri. Ibyo rero abantu nicyo cyaba gisa naho cyavuze bavuga bati se umuntu w'umupadiri koko w'umugwihaye Imana ashobora guhakana ubwicanyi bwabaye muri Kongo, ko ubwicanyi bwabaye muri Kongo yewe n'ubu ngubu n'uwasubire yabona ibisigazwa by'abantu bapfiriye kuko ni benshi cyane. Iyo bavuga abantu bapfuye hari igihe ubu ngubu bagenda bakagera muri miliyoni 6. Iyo bashyizeho abishwe n'amasasu y'ingabo za FPR, bagashyiraho abishwe n'inzara no kubaho kubi, bagashyiraho n'ubu gikomeza, usanga rero ari ikibazo gikomeye cyane. Iyi nyandiko ya Musenyeri ya Cardinal Kambanda nyine niyo yatumye abantu bavuga bati ibyo bintu ni biki. Abantu bagarutse kuri iyo nyandiko, umuntu yavugamo ya Emmanuel Mwiseneza Nzabakirana, yaranditse bati Cardinal Kambanda ni isoni, ni urukoza soni kuri Kiliziya Gatolika, ubundi igomba kugira imbabazi ndetse ikifatanya n'abababaye. We rero aravuga ati aho kugira ngo afatanye n'abababaye yaragiye arabaharabika, asa naho yinjiza icyuma mu gisebe kigifunguye, avuga ko afobya ubwicanyi bwabaye muri Kongo, avuga ko ntacyo bivuze ndetse ko na raporo mapping, kubera ko nyine raporo mapping azi ko izafata ngo abantu b'inshuti ze niyo mpamvu bashaka kwihakana. Iyi rero ni imwe muri mu bavuze, ariko ni benshi cyane. Hari nk'uyu witwa Boniface Musavuri yaravuze ati Cardinal Kambanda uvuga ko raporo mapping atariyo, ni umuntu w'umukozi wa FPR. Ibyo biragaragara, iriya FPR ya Paul Kagame, ndetse aravuga ati ni umukozi wayo kuva imyaka igitangira na mbere y'intambara, yari umukozi wayo. Aravuga ati komondi rabino fait pas moine, ni nko kuvuga bati kugira umwambaro ntabwo bituma umupadiri. Ngira ngo hangaha murabona na akiba umusenyeri Judy Riva yari yanditse ko Kambanda ari icyitso cya FPR cyaje muri Kiliziya. Ariko Judy Riva n'ejo bundi yarongera arandika avuga ko umuntu wa Kagame uba Vatikani yatoye ikamuha ubukardinali arimo arafobya raporo mapping, avuga ko inkotanyi abasirikare b'inkotanyi batisha abantu, abatisha abantu muri Kongo. Ntabwo ari byo gusa rero, kuko kuri nyandiko iri kuri murandasi rero ku kinyamakuru cyitwa change.org
Murengerantwari, Padiri Murengerantwari niwe wa Théophile Murengerantwari yashyizeho petition aho avuga ati icyitso cya FPR Inkotanyi cyageze mu iteraniro ry'abakardinali, aravuga ati musinyire iyi petition tuyoherereze papa, akongera akavuga ati byaba ari ubugome bukabije kwemera ko FPR igira icyicaro muri Vatican. Murabona ko hariho Kagame na Monseigneur Kambanda nyine barimo baseka. Murengerantwari rero rwose abivimuzi akavuga ko Antoine Kambanda ari umuntu watangiranye na FPR kuva, avuga ko yatangiye kuba umukada kuva muri za 80 yiga seminari kugeza igihe agire mu seminari nkuru, arakomeza rero kugeza ubu ngubu, ndetse ntabwo ari buvuga wenyine kuko uretse uyu Padiri Murengerantwari nyine ko avuga ko papa agomba kubona inyandiko nyinshi nk'iyingiyi abantu bayisinye kugira ngo bamubwire bamwambure ubukardinali. Kugira ngo rero tumenye Kardinali Kambanda uwo ari we, nongeye kubona inyandiko yasohotse muri Code d'Afrique Kambanda bakimugira kardinali, ni inyandiko y'umugabo witwa Jean Charles Murego y'umwaka ushize, ariko ndashaka kongera kuyibereka kugira ngo tumenye Kambanda uwo ari we, ko mwari mubonye ko hariya Musavuri uriya mushakashatsi w'umunyekongo avuga ati Kambanda n'umukada kuva kera, kuva mu myaka ya za 80. Ubu rero Kambanda umuntu ashobora kuvuga ati ese ko yari impunzi Bugande yatahanye na ziriya nkotanyi byagenze bite? Kambanda rero nkuko tubibona muri iyi nyandiko baravuga ko Kambanda FPR igishingwa muri 87 yahise nyine yinjiramo nawe, ariko yari muri seminari yigira ubupadiri, akomeza ngo kubamo mu Bugande, ariko bigera igihe papa ntabwo ari igihe, baravuga ko hari igihe mu Rwanda koko higeze gutera ibintu by'abapadiri b'Abagande, bakavuga ngo ni ukugurana abapadiri, hakaza abapadiri b'Abagande mu Rwanda, ndetse n'abanyarwanda bakavuga ngo bagiye Buganda, ariko ubu ntabagiyeyo. Ngira ngo n'Abagande baje ku bwinshi kurusha uko hagiye abanyarwanda i Buganda. Ibyo rero ngira ngo ni ikintu wenda abantu batitaye, ariko byacaga amarenga, kuko muri abo bantu baje harimo abantu benshi b'ibyitso by'inkotanyi baje nyine mu gutegura intambara. Muribuka ko mu gitabo cya Kaje koko nababwiye ko yari yavuze ko iyo dosiye y'abapadiri yari yashinze Padiri Ntagara. Murumva rero Padiri Ntagara iyo umuntu abifatanyije n'ibintu bya Kambanda usanga bihuye. Uyu mupadiri rero, uyu mugabo Kardinali Kambanda yiga mu seminari mu Bugande, nawe yaje mu Rwanda, aje muri ibyo bintu byo kuvuga ngo ni ibintu byo kugurana abanyeshuri, aza kwiga Nyakibanda niyo yakoreye imyaka ya nyuma ya teoloji. Noneho ayirangije rero igihe papa yazaga mu Rwanda hagati y'itariki ya 15 na 17 mu 1990, Kambanda niwe wamuhaye ubupadiri, niyo papa niwe wamuhaye ubupadiri. Noneho rero intambara itera ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 muri 1990, ariko Kambanda kuva yarangiza kwiga n'abandi banyamahanga bigaga Nyakibanda baratashye. Kambanda bavuga ko iwaba ari mu Rwanda, ko adashaka gutaha, ko ndetse ababyeyi bavuka muri Kigali. Icyo gihe rero leta y'u Rwanda ntabwo yari kumwangira, baravuga bati umunyarwanda utashye. Nibwo rero bamwemereye araza abapadiri muri archevêché ya Kigali. Icyo gihe murumva hari hakiri Musenyeri Nsengiyumva, ntabwo yari yagapfuye. Baramwakira rero bamugira umupadiri mukuru i Rutongo. I Rutongo rero abantu babizi muri nkuko bavuga muri iyi nkuru, bavuga ko muri Rutongo habaye indiri y'amasasu ya FPR, niho bayabikaga, yari nka stock yabo. Muzi ko hari ibintu by'ibinombe bacukuragamo agasegereti, ni ibintu by'ibyobo birebire cyane, ugiye ugasesera kamwe intwaro ntababimenya. Ni ukuvuga rero ko bafata Kigali, baje basanga izo ntwaro zabo hariya mu Rutongo, ndetse zimwe zinabitse muri ibyo bizu byaraho ngaho byinshi, kuko muribuka ko haba gasumirwa hari ibizu byinshi bitagize icyo bimaze. Ariko byose nuko iyi muri bivuga byose byacungwaga na Kambanda, niwe wakozagaho ijisho kugira ngo hatagira ubikoraho.
yari ku isi rero n'abo barwanyi ba FPR ku buryo baje muribuka ko iferi ya mbere bayifungiye Rutongo mbere ko bafata Kigali kubera ko Rutongo niho hari intwaro bagomba gufata bakazikoresha kugira ngo bafate Kigali. Kambanda rero avuye Rutongo bamugize musenyeri wa Kibungo hariya basigaye bita Ngoma aho ni mu 2013 ariko nabisimbutse hari aho bavuga ko ari Rutongo yageze aho bamuha no kujya kwiga i Roma avayo rero afite diplome ikomeye cyane mu 2013 agarutse bamugira musenyeri w'Ikibungo. Musenyeri w'Ikibungo rero aho musenyeri Nsengiyumva bamwiciye musenyeri Kambanda bamugira archevêque wa Kigali asimbura Vincent Nsengiyumva musenyeri Vincent Nsengiyumva. Ejo bundi rero nibwo bafashe ubutegetsi bagize batya bati Kambanda ni cardinal ariko murumva byose aho byanyuze nuko burya rega muri iyi si nta kikora muri hari umupadiri ntabwo ari umupadiri Eric mugabo witwa Eric twigeze kuvugana wa Kabgayi yarambwiye ati burya papa n'umusaza ntamenye ibikorerwa muri Vatican avuga nyine biriya byaba Kambanda cyangwa se nabo basenyeri bose bahora bashyiraho nta wasobanura nyine ukuntu mu minota mike ya Kambanda azamutse muri ayo magarade yose none akaba ari cardinal. Ubu rero yerekanye icyari cyo n'umukada wa FPR mbere yo kuba cardinal mbere yo kuba umusaserdoti nkuko ziriya nyandiko zose zabyerekanye. Nyamara rero nubwo Kambanda yanga agahakana iriya raporo mapping akurikije ibyo shebuja Kagame bavugaga kuko bavuga rumwe kuko na Kagame igihe Kambanda yahabwaga ubusaserdoti yahabwaga ubukardinali yaravuze ati rwose ati intambara yacu nimwe ariko nabyumva FPR buriya imaze kuba ubukombe kuko ifite ubutegetsi bwa politiki bwose ifite ubutegetsi bwa gisirikare bwose ifite ubucuruzi imari n'ubukungu n'ibyayo muri la societe Crystal Ventures ifite noneho rero na Kiliziya Gatolika niyayo murabona ko babonye umukada wayo aba cardinal ndetse ni umwe mu bakardinali bari muri Afurika ntabwo ari grade yoroshye. FPR rero imaze kuba ubukombe nkuko ndimo mbivuga ariko icyo nashaka kugarukaho nuko nubwo Kambanda nyine yahakanye iriya raporo mapping ababirigi bo mu itangazo ryatambutse mu cyumweru gishize bavuze rwose ko bashyigikiye ko muri Kongo biriya bintu byo kudahanwa bivaho bashyigikira rero iriya raporo mapping bashyigikira ndetse n'intambara Dr Mukwege arwana bavuga bati ibyo bintu baravuga ngo face aux violences la Belgique soutient la lutte contre l'impunité LDC. Rero baravuga ko agomba rwose urubanza kugira ngo barebe ibintu uko byagenze muri Kongo. Buriya rero ibintu n'igitangaza Kagame we igihe amaze kuvuga kuri France 24 ko ibintu bya raporo mapping atari byo kwari ibintu byo gufitira agomba kuba yarageze mu Rwanda wenda bariya ba FPR bagaterana bakavuga bati wabyishe biriya bintu ntawe bihakana wenda bari ku we rero yageze aho biruta ashyiraho tweet avuga ati perezida yibeshye ntabwo yibeshye ati n'abanyamakuru bakuru ibintu babishyiraho urumva Kambanda we rero aracyari ni ntagondwa we yaravuze ati ibyo Kagame perezida yavuze ntabwo mbyitayeho nge ndongera nemeze ko iyo raporo nta kimaze kwitanabayeho nayo ariko urumva ni ibintu bikomeye cyane. Monseigneur Kambanda Cardinal Kambanda rero birababaje cyane kubona ari umukada wa FPR mbere yo kuba umushumba wa Kiliziya Gatolika. Indi yaranze iki cyumweru turangije ni inyandiko ya Madame Victoire Ingabire yasohotse muri iki kinyamakuru The Guardian. Muri The Guardian rero Victoire Ingabire yanditse ati my story proves Rwanda's lack of respect of good governance and human rights. Aravuga ati imbabwiye inkuru yanjye nibyo byabereka ukuntu u Rwanda rufite ibibazo mu kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu ndetse n'imitegekere myiza. Muri iyi nyandiko rero Victoire Ingabire yasohotse muri kinyamakuru The Guardian
ni inyandiko ndende aho avuga ati avugamo ibyamubayeho byose, avuga ukuntu yageze mu Rwanda mu 2010 bagahita bamufunga bakamukatira imyaka 15. Yari yageze mu Rwanda mu kwezi kwa mbere mu 2010 bamukatira imyaka 15, amaze mu 8 baramufungura. Avuga ukuntu yanditse igitabo cyitwa hagati y'inkutenye zo muri 1930 muri iriya prison yo mu Rwanda niko bayitaga. Avuga ukuntu yashinze iriya shyaka rye Dalfa Umurinzi, avuga uko yahawe igihembo n'Abasipanyoli muri 2019, imiryango idaharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu yo muri Espagne bamuhaye igihembo. Yerekana nyine ko no mu Rwanda ari cyo gihugu gikennye, ko ku bihugu 189 kiri ku murongo w'160 iyo ukurikije ibyatangajwe mu 2019. Avuga rero ko kuri we abona u Rwanda rugomba indi politike ku buryo rwazamura ubukungu, kuko ubukungu bumeze nabi, kandi n'ibi ngibi bavuga ngo u Rwanda rutegetswe neza avuga ko atari byo. Victoire Ingabire ntabwo iyo nkuru yasohotse muri The Guardian ku itariki ya mbere y'ukwa gatandatu, yarongeye avugana n'abanyamakuru nanone. Inkuru ye yongeye kwandika indi nkuru mu kinyamakuru cyitwa Africa Talk Peace Deliver Justice. Iki kinyamakuru rero nako ni ikinyamakuru cyitwa Chatham House. Inyandiko ya Victoire rero ivuga iti Afurika reka tuvuga amahoro, reka twimakaze ubucamanza. Iyo nkuru rero Victoire Ingabire nayo yasohoye ku itariki ya 4 y'ukwa gatandatu. Naho rero aravuga ati mu Rwanda bimitse umuco wo kudahana n'ikibazo gikomeye cyane. Avugamo ibibazo byinshi byugarije igihugu n'ukuntu byakemurwa, nk'uko twari tumaze kubyerekana hariya, cyane cyane n'ukuntu amahoro yasakara muri kariya karere k'ibihugu bigari, cyane cyane uhereye muri Congo, kuko ikibazo muzi ko Congo kuva u Rwanda rwayitera rutigeze ruyivamo, rwakomeje kuyishyiramo akaduruvayo kugeza ubu ngubu. Victoire Ingabire rero icyo kibazo akigarukaho muri ziriya nyandiko ze ebyiri. Umubano w'u Rwanda rero n'Ubufaransa wasubukuwe ejo bundi igihe Perezida Kagame yagiye mu Bufaransa ndetse na Perezida Emmanuel Macron akaza mu Rwanda. Ntabwo bararangiza kuvugaho, cyane cyane ko wasangaga ibintu byose bashaka kubihirikira kuri Perezida François Mitterrand warangije igihe cye, akaba yaritabye n'Imana. Uyu mugabo witwa Jacques Mayard aravuga ati Emmanuel Macron na Paul Kagame barimo barahimba ibintu bimeze n'ibyo abakomunisiti bakoreshaga kera mu Burusiya, bahimba Pravda n'ikinyamakuru cya gikomeye cyakoraga propagande ya leta y'Abarusiya. Aravuga rero ati niho u Rwanda rugeze n'Abafaransa, ndetse babashyiramo na biriya bya revisionisme, biriya byo gupfobya. Aravuga ati uyu mugabo rero Jacques Mayard arimo aravuga ati Perezida Mitterrand yagiye mu Rwanda. Aravuga ati ngewe nari muri mission parlementaire, mission y'abadepite yagiyeho muri 1998. Aravuga ati raporo de clarté irutse gusohoka, ibiriya bibazo byose bari babigiyeho, ariko aravuga ko iriya raporo ari commande politique. Aravuga ati ni nk'ikintu cyatumwe na politiki, ni ukuvuga ko mbese abanyapolitiki bavuze bati mudukorere iki kintu cyiza kizatuma umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa wongera kujya mu buryo. Noneho n'u Rwanda narwo ku rundi ruhande baragenda bahawe amafaranga iriya kabine y'Abanyamerika, nabo bati mudukorere raporo. Zose izo raporo ziza zihuye, byerekana ko Kagame n'abariya Abafaransa bari ku isi bombi. Ariko ubwo urumva mwumvise ko ubushize nababwiye ko hagomba kuba ngo Macron yarabahaye miliyoni 500, ariko ibyo byose ni amasezerano bagiranye mbere. Buriya yongera bavuga nti ibukana bariya na zira za CNRG ntabwo zamenye ko byagenze, kuko biriya ni
nibyo mu rwego rwo hejuru. Niba izo miliyoni 500 kuko zarabonetse aho bazipangiye ntabwo bahazi, bari rero bapfa gusakuza gusa, ntabwo bazi ko Kagame akina mu rundi rwego rwo hejuru atitaye ku bacitse ku icumu. Nk'ubu ngubu muzi ko iriya miryango aribuka, ari intore zose, ari CNLG, bose bavuga ko Abafaransa bakoze jenoside, ariko ubu ngubu byarahindutse. Unabivuze mu Rwanda bagufunga. Ni ukuvuga rero ko iyo amafaranga yabonetse y'inyungu z'agatsiko zagiye imbere, ibindi byose barabyibagirwa. Uyu mugabo rero nibyo avuga, aravuga ati iyo rapport de Clerc nta kivuga ku muntu wahanuye indege, ati kandi ariyo yabizambije byose, ariyo yabaye imbarutso, ati kandi tuzi ko izo ntwaro zahanuye indege ni n'Abarusiya bazihaye Ubugande buzihaye FPR. Aravuga rero ati rwose ati nari mpari Mitterrand ngo yaravuze amaze kumenya ko indege yaguye, ngo yaravuze ngo ibintu bigiye gucika, ngo cela va être terrible. Donc ni ukuvuga ati ibintu bigiye gucika, Mitterrand niko yavuze. Hanyuma hari kandi koko byaracitse, ntabwo yari yibeshye. Uyu mugabo rero aravuga ati Ubufaransa nibwo bwonyine bwashoboye gushyiraho operation turquoise, ubisaba Loni kugira ngo bari ko bakiza abantu, kandi bwarabakijije. Ndetse aravuga ati abicanyi bari mu mpande zose, ati ndetse abenshi usanga ari aba Paul Kagame. Ashyiramo ikinyamakuru cyitwa The Economist ubushize cyanditse inyandiko ndende kivuga kiti Kagame mbese u Rwanda yarugize intangarugero cyangwa yarugize igereza. Agashyiramo n'ikindi kinyamakuru nacyo cyitwa Washington Post, nacyo cyavuze kiti cyanditse ibintu nk'ibyo mu minsi yashize mu kwezi kwa kane. Aravuga rero ati kumva Abafaransa François Macron ajya muri ibintu bya ni vision accusatrice, kuvuga ati kujya muri ibyo bintu byo kubona ko Ubufaransa bwakoze amakosa, ati ni ibintu bigayitse cyane. Arimo rero aragaya President Macron ushaka kwigerekaho ishyano, ashaka no kugereka ku Bafaransa bose mu nyungu ze bwite, kugira ngo kuko byibagirwa Macron arimo arashaka no kwiyamamaza mu gihe gitaha umwaka utaha. Uyu mugabo rero murabona ko yitwa Jacques Millard, yahoze ari umudepite, ubu ngubu rero akaba ari mu zabukuru, ariko yagiye muri ziriya byose bashyizeho byo kugira ngo bumve icyo Abafaransa bakoze mu Rwanda. Aravuga rero ati biriya Macron yakoze ni amakosa akomeye cyane, ati ntabwo yagombye kutujandika muri biriya bintu, kandi Kagame afite uruhare runini kuko nawe ari nyirabayazana. Ntabwo ari wenyine kuko n'uyu mugabo Hubert Védrine nawe ku itariki ya mbere ukwezi kwa gatandatu yagarutse kuri icyo kintu, yabitangaje mu kinyamakuru cyitwa Entreprendre, nako ni muri Le Figaro. Hubert Védrine aravuga ati abantu basa naho ari intagondwa, abantu bagirana inkuru ya Sophie Ravinel, nyine intagondwa za gauche gauchiste, abantu mbese batemera ibintu bahora bashaka akaduruvayo. Ati nibo barimo bashaka kutugerekaho ririya shyano y'ibintu byabaye mu Rwanda. Ati ibyo bintu ntabwo nabyemera. Aravuga ngo accuser la France pour son rôle au Rwanda, dit-il, c'est un peu comme si l'on accusait les pompiers qui ont tenté d'arrêter l'incendie. Aravuga ati kuturega ngo twagiye twijanditse muri jenoside, ati nuko wavuga ngo bariya bazimya umuriro ngo nibo bateye nibo banatwitse inzu. Ati ntabwo ari byo rero. Hubert Védrine uyu nguyu yari secrétaire général muri Élysée muri za 1994. Ni ukuvuga rero ko uyu mwana w'u Rwanda n'Ubufaransa ntabwo twiteze ko ingaruka zawo zizarangira, kuko biracyavugwaho byinshi. Indi muri babaje dusoma mu kinyamakuru cyitwa Ibisigo nuko ivuga ko nta muhanga yashyikirijwe u Rwanda avuye muri Mozambique. Iyo nkuru rero irababaje cyane, kubera ko nababwiye ko hari abapolisi bagiye, abafande bagiye muri Mozambique. Muzi ko byatangiye perezida wa Mozambique aza mu rugendo rusa n'aho ari rwihishwa, abona na Kagame ariko ntibabitangaza cyane.
bikurikiyeho rero abasirikare ba fande bagiye muri Mozambique ngo bagiye kureba uko bafasha uriya perezida Nyusi kubera ngo ko hari inyeshyamba zari zitangiye kumutera zishingikirije idini ya gisilamu mu bice bya ruguru. Birangiye rero nibwo abo basirikare bagiyeyo, nkeka ko kandi koko nibyo koko niko bakora, bagomba kuba aribo bajyanye akayabo n'amabwiriza y'ukuntu nta muhanga bazamufata Kasiyani, ko nta muhanga baragiye bajyana n'abapolisi ba Mozambique baragenda baramufata bamufungira muri ambasade y'u Rwanda. Nta muhanga rero za ndege za Kagame mwabonye ko abikoresha, za ndege za Kagame yahise yohereza umuhungu bamuzirika amaguru n'amaboko bamutera mu ndege baramunyarukana bamugejeje hano. Mwabonye ko ariko bafashe uriya Sankara nawe yari muri Komoro, bagira batya bati twamufashe, Kagame yohereza y'indege nawe baramuhambira umwanya bamunyatse muri iriya ndege. Iriya ndege yatwaye Rusesabagina. Izi ndege rero ni ukuzirinda zinyaruka kubi, iyo bagufashe no guhita baguteramo umwanya ukaba ugeze mu Rwanda. Kagame rero murabona ko ibintu bye biragenda bijya mu buryo, ziriya ndege ziramufasha cyane azigendamo, ariko ziramufasha no kunyarukana abantu ashaka kujya kugonyoza. Reka rero mbere Michel dusesengurira amakuru yadusomeye mu mibereho y'abaturage. Michel rero wakomereza ku mibereho y'abaturage, katugezaho amakuru wasomye muri icyo gika. Michel, murakoze Gaspari. Reka mbere rero ku makuru ajyanye n'uburezi. Iradukunda mu kinyamakuru Igihe ati abarimu n'abanyeshuri b'Abanyarwanda bagiye gufashwa kurahura ubumenyi muri Singapore nk'uko biteganyijwe mu masezerano yasinywe hagati ya Minisiteri y'Uburezi y'u Rwanda na University yitwa Nanyang Technology University yo muri Singapore, ngo mu guhererekanya ubumenyi no gushimangira ubufatanye mu ikoranabuhanga n'ubushakashatsi. Aha rero sinzi icyo u Rwanda ruzamarira Singapore nubwo rwita Singapore y'Afurika. Hakizimana Jean Paul mu kinyamakuru Igihe ati ikibazo cyo kutamenya gusoma, kwandika no kubara ni kimwe mu nzitizi zibuza benshi mu Banyarwanda kugera ku iterambere. Ibi rero nta gihe bitazavuga kuko uburezi butarangwamo ireme, ku buryo rero abanyeshuri babimura batatsinze. Hanyuma rero ari ibikoresho ari n'abarimu nabyo ntibihagije. Ariko Michel bivuga ko mu gihe cyashize twavuze abanyeshuri barangiza umwaka wa 4 batazi kwandika no gusoma, nta handi byabaye ku isi. Ashwi nyine mu Rwanda bo bashaka kwiyerekana uko batari, bakerekana imibare y'abiga, ariko rero akaba nta nyine mu nyigisho ntacyo bahabwa gifatika, ku buryo nyine nk'uko bivuze, ndetse bigera no kuva muri universite ukavayo utazi no kwiyandikira ibarwa gusaba akazi. Efuremu Murindabigwi muri Kigali Today ati gahunda umukuru w'umudugudu mu ishuri yitwezeho gukundisha igihugu urubyiruko, kugarura no kwimakaza ubumwe bw'abanyeshuri no kurwanya ibibazo by'abana batishuri. Ibi rero nabyo ntaho bihuriye. Mudugudu ntabwo ruzajya gusimbura umwarimu mu kwigisha. Ngo bashyizeho umukuru w'umudugudu mu ishuri, bita ni porogaramu yitwa umukuru w'umudugudu mu ishuri. Ariko urumva ni bya bindi nyine FPR ishaka gushyiramo sayasa mu rubyiruko rwose. Umukuru w'umudugudu mu ishuri, urumva bya ishuri haba hari umuntu utegeka ishuri, haba hari ba doyen, urumva kuzanamo umukuru w'umudugudu ni bya bindi bya siyasa. Ni FPR irimo arashaka kugonda urubyiruko rwose ijosi kugira ngo irucengeze mu mutwara yayo. Ahubwo na kenshi uwo mudugudu nawe ubwe ntabwo bazi no gusoma no kwandika. Nabo Marie Joyeuse mu kinyamakuru Kigali Today ati hagiye gushyirwaho abajyanama b'uburezi bo gukangurira ababyeyi kwita ku bana babo ngo kugira ngo bige neza kandi ntibate ishuri. Ubwo rero ni kimwe n'ibyo bya mudugudu mu ishuri. Abajyanama b'uburezi ntabahe ko n'abarimu bwabo nyine nk'uko tumaze kubivuga n'abandi bashinzwe uburezi batabihugukiwemo. Intyoza mu nkuru ya Munyaneza Theogene iti ibibazo by'ubucucitse mu kwicara no mu mashuri, ngo basigaye abanyeshuri bicara nk'abari mu rusengero, bakaba bibabangamiye rero ngo ku buryo bamwe bibatera uburwayi
bw'ibitugu n'umugongo. Reka nkomereze ku gika cy'ubuvuzi, aho Ferdinand Maniraguha mu kinyamakuru Igihe ndetse na Marakiya Hakizimana mu kinyamakuru Kigali Today bagira bati Kagame akomeje gusaba abaterankunga mu rwego rwa COVAX ngo gutera inkunga u Rwanda mu guhabwa inkingo za COVID-19. Ariko hanagera mubwira batwumva ko Kagame yavuga ko adashobora gusabiriza abanyamahanga ndetse agaseka abanyafrika, abayobozi b'Abanyafrika basaba inkunga amahanga. None rero Kagame nawe niho ageze. Iradukunda Serge mu kinyamakuru Igihe waratangaza ko u Rwanda ngo rwaturanyijwe nka hamwe mu zahazakingirizwa abazitabira imikino olympique iteganyijwe i Tokyo mu Buyapani muri Nyakanga uyu mwaka. Aha rero umuntu akaba kwibaza impamvu bazaza gukingirizwa mu Rwanda. Ese ni u Rwanda barufite impuhwe? Ese u Rwanda nuko rufite ubumuntu kurusha ahandi ku isi? Aha ni ikibazo umuntu yakwibaza. Naho Bwiza yiramenyesha ko ngo kubera ubwumvikane buke hagati y'ikigo cy'inderabuzima cya Gihehe muri Rusizi ndetse n'ikigo hagati y'ikigo cy'ubwishingizi bwa serivisi z'ubuvuzi ngo RCCB, ngo abaturage bashobora kutazavurwa guhera mu kwezi kwa gatandatu. Ibi rero bizagira ingaruka ku baturage badafite uruhare muri icyo kibazo, bakaba bazabuzwa serivisi y'ubuvuzi. Naho ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ngo kiriyambaza amadini mu rwego rwo kurwanya malariya yabaye akarande mu Rwanda nk'uko tubisaba mu kinyamakuru Igihe. Ku bijyanye rero n'amakuru anyuranye, ndahera ku nkuru ya Kwitonda Claude yanditse mu kinyamakuru Imvaho, aho agira ati ikibazo cy'imirire mibi n'indwara zikomokaho ngo bikomeze kuzahaza abana n'ababyeyi babo. Naho Simone Kamuzinzi muri Kigali Today ati mu karere ka Huye abakozi b'akarere ngo babyara abana mu batisimu muri gahunda yo kurwanya imirire mibi n'igwingira. Hanyuma Claude Bazatsinda nawe mu kinyamakuru Igihe ati mu karere ka Burera ngo hari umuco wo kureresha abana ikigage n'umusururu mu rwego rwo kurwanya imirire mibi n'igwingira. Ngo leta ya FPR rero ngo irimo kubategeka kuzajya baha abana amata, ariko ikibazo cyo kuyabona kubera ubukene kizabagora. Naho ikinyamakuru Igihe kiragira kiti u Rwanda rwagiranye amasezerano na Denmark yo kuzaja ngo rwakira impunzi zasabye ubuhungiro muri icyo gihugu cya Denmark. Ibi rero bikaba ari ubucuruzi bw'impunzi u Rwanda rumazemo igihe. Muzi ko rwakira abavuye muri Libya, rukakira abavuye muri Sahel, igihe cyose ibyo bihugu byemeye kubaha amafaranga. Naho Veritas iratsindagira iyo nkuru ivuga ko ngo igihugu cya Denmark ngo kizajya cyohereza mu Rwanda impunzi, no muri Eritrea impunzi zose zizajya zihungirayo, kuko ngo politike yo muri Denmark ubu ngubu itakishimiye ko impunzi zihungira muri icyo gihugu. Hakizimana Jean Paul mu kinyamakuru Igihe ati ubukene buranuma mu Rwanda ngo ku buryo abenshi biroha mu kunywa no gucuruza ibiyobyabwenge. Naho Bwiza yo iti muri Nyagatare na Nyamasheke ngo ubukene bwabaye akarande, ariko ubutegetsi bwo ngo bukabasaba guhindura imyumvire. Ntabwo rero ubukene biterwa n'imyumvire, ahubwo buterwa na politiki mbi y'igihugu. Ahubwo hari igihe bavugaga ngo abantu ngo barya nabi ngo kubera imyumvire iri hasi. Umuntu yaba adafite icyo arya ukavuga ngo afite imyumvire iri hasi. Buri gihe bashaka impamvu yerekana ko leta nta ruhare ifite mu bibazo by'Abanyarwanda. Kubera ubukene rero abana bazwi nka Marines, ngo ni ba mayibobo, ngo bakomeje kwiyongera, ngo bakaba batungwa no kwiba. Ibi rero byo kwiba bikaba bibangamiye abacuruzi cyane cyane abo mu isoko nk'uko tubisoma mu kinyamakuru Umuseke. Ariko iki kibazo cy'abana bo mu mihanda leta yananiwe kugikemura, ariko tuzi ko giterwa n'ubukene
ubwo rero iyo utahereye ikibazo ku mizi ntabwo ikibazo gikemuka. Muri Bwiza Robert Mugabe we arasaba leta kwihutira kwambura ubutaka abaturage ngo kugira ngo ibarinde inzara ngo igenda yiyongera mu Rwanda. Ibi rero ngo u Rwanda, leta y'u Rwanda izafata ubwo butaka hanyuma ngo ibivuyemo babihe abaturage, ariko ibi ngibi ni nka bya politike y'abakomunisiti bavuga ngo abantu bahingire hamwe ngo hanyuma bazagira umusaruro hamwe. Ibi ngibi muzi ko byicishije inzara abantu mu byo bihugu cyane cyane nko mu Burusiya no mu Bushinwa. Siridiyo Sebuhara mu kinyamakuru Kigali Today ati ngo ni kiboko mu birarisha bimereye nabi abaturage ngo bakwitwa n'abayobozi, ngo nko muri Rubavu umuyobozi w'umudugudu wa Nyarusozi mu mudugudu wa Gacurabwenge mu murenge wa Busasamana mu karere ka Rubavu, uwo muyobozi w'umudugudu arafunze ngo kubera gukubita umuturage bikamuviramo gupfa. Mwumve namwe kubita umuturage akagera n'aho apfa. Bwiza yo iratugezaho amagambo y'umwe mu baturage ba Gisozi basenyewe wagize ati tumeze nk'uruhu rw'imbwa bajugunye ku karubanda. Na Bishema TV iyo ikomeje kwerekana abaturage babaho mu mibereho mibi, aho ubu ngubu nyuma yo kutwereka umuturage ku Kicukiro wabaga mu mwobo, noneho Ishema TV yatweretse umuturage w'i Nyagatare uba mu kiraro kidasakaye. Ngabira amakuru n'abasomye mu bijyanye n'imibereho y'abaturage. Gaspard, urakoze Michel, wafata igika cy'ubucamanza, nzi ko harimo amakuru anyuranye. Michel, urakoze. Reka mbere ku nkuru ya Jean de Dieu Akayezu mu kinyamakuru Igihe, aho agira ati leta ya FPR yijunditswe ngo kubera kurebera abitwa ko bahakana ngo bakanapfobya jenoside bitwikiriye YouTube. Abashyizwe mu majwi rero harimo Karasira Aimable watawe muri yombi na RIB, Agnes Uwimana, Cyuma Hassan, Nsengimana Theoneste ndetse n'intwari Victoire Ingabire Umuhoza. Igihe cyo kirakira kiti umuyobozi wa polisi mu Rwanda Dani Munyuza yasinyanye amasezerano n'umuyobozi wa polisi ya Malawi ngo yo gukurikirana abacekaho jenoside ngo bihisheyo. Naho Nkundineza Jean Paul mu kinyamakuru Igihe waratangaza ko leta y'u Rwanda ngo yongeye gutangaza urutonde rw'abantu 1,100 bahimbiwe ibyaha bya jenoside ngo kugira ngo bazafatwe aho bahungiye, ngo umubare munini ngo waba uri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'uko tubisoma no mu kinyamakuru Bwiza kandi yo iti abanyekongo bo muri Kivu y'Amajyepfo ngo basabye Kagame kubasaba imbabazi kubera amagambo y'urukozasoni yavugiye mu Bufaransa kuri raporo Mapping, aho yavuze ko ngo nta bantu bishwe muri Kongo nk'uko byanditswe muri raporo Mapping. Bwiza yo irakomeza itubwira ko ngo ifungwa yo muri gereza ya Huye ngo ishinjwa guhohotera mugenzi we warokotse jenoside. Aha ngaha nagira ngo mbwira batwumva ko buri gihe umuntu bashaka kwikoma bamushakirekaho ikirego kijyanye na jenoside, cyane cyane icyo kirego kugisobanura bikaba bigorana. Uburyo rero n'itegeko rihana abahakana jenoside naryo ridasobanutse, nubwo ibihugu n'abanyarwanda benshi basabye ko risobanuka, ariko kugeza ubu bikaba bitarakorwa. Naho Dusingizimana Remy mu kinyamakuru Umuryango ati umwunganizi wa Felicien Kabuga ngo yasabye urukiko rwa Loni kumwongerera igihe cyo gutegura urubanza rw'umumizi, ngo nyuma y'uko urukiko rwanze ko ubusabe bwa Kabuga n'umwunganira wo kutakomeza urubanza. Igihe cyo kiratangaza ko RIB yongereho icyaha cyo kudasobanura inkomoko y'umutungo kuri Karasira, ku byaha biregwa Karasira. Rugari nayo iti Karasira aravuga bamwiciye ababyeyi bakamufunga, ngo Kagame na FPR
ntawe ngo ntawe uzabakumbura. The Rwanda nayo iti kuva rimwe yafata Karasira ngo nta muntu uzaba afungiye kandi ngo tekinika iherekeje itabwa muri yombi rya Karasira kuko bamuhimbiye ibyaha bavuga ko yakanye jenoside kandi bizwi ko yarokotse jenoside. Ibi tukaba tubisoma no mu kinyamakuru Mbavu. Naho Hoteli Rwanda Rusesabagina Foundation ndetse n'umuryango we batangaza ko Rusesabagina yimwe ibiryo n'amazi aho afungiye muri gereza nk'uko bitangazwa na The New York Times. Michel, ahangaha hari n'ikinyamakuru cyitwa ibyo New York Times, ni inkuru ya Abdulatif Dahir yo ku itariki ya 5/6. Urakoze Gaspari. Ikinyamakuru Muravu cyo kiramenyesha ko Twiringiyimana Aimable utuye mu murenge wa Nyamiyaga mu karere ka Kamonyi uherutse gukubitwa na daso agakurwamo ijisho azira gukubumbira amatafari hafi y'umuhanda, ubu ngubu aratabaza kuko ngo RIB aho kumurenganura ngo yamutumije kugira ngo agire ibyo asobanura. Isaac Mbitezimana mu kinyamakuru Ibisigo mu mbabarire ati umuyobozi w'umudugudu wa Nyarusozi mu murenge wa Busasamana mu karere ka Rubavu akurikiranyweho gutanga itegeko ryo gukubita umuturage wibye ibirayi bakamuhondagura kugeza apfuye. Naho Isaac Mbitezimana nanone mu kinyamakuru Ibisigo aratangaza ko Mozambique ngo yaba yashyikirije u Rwanda Bwana Ntamuhanga Cassian wafatiwe muri icyo gihugu, ariko kugeza ubu nta yandi makuru yemeza ko ariko biteye. Ngarurire ya makuru nari nateganyije mu bijyanye n'ubucamanza. Urakoze Michel, wakora n'incamake y'ubukungu Michel. Urakoze, reka mpere kuri Kanamugire Emmanuel wanditse mu kinyamakuru Igihe agira ati umugenzuzi mukuru w'imari ya leta ngo yatangaje ko leta izahomba miliyari 69 yashoye mu mishinga itandukanye kuko igihe iyo mishinga yagomba gutangira gutanga umusaruro cyarenze ngo nta kirakorwa, ku buryo byerekanye amashusho menshi harimo amazu yamezemo ibyatsi atarigeze yuzura, amamashini atarigeze akora arimo kuborera mu nganda n'ibindi. Miliyari 69 nagira musubiremo. Nyamara icyo gihe abanyarwanda bakaba barimo kwicwa n'indwara ziva ku mirire mibi n'ubukene, abana nabo bagata amashuri. Dufite Umukiza Saratiri mu kinyamakuru Igihe ati u Rwanda na Mastercard Foundation akaba ari isosiyete ikoresha amakarita yo kubikuza amafaranga ngo basinyanye amasezerano azateza imbere ubukungu bushingiye ku ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga rero byabaye indirimbo n'igikangisho mu Rwanda ku bijyanye ngo n'iterambere. Ikinyamakuru Igihe cyo kiratangaza ko ngo ingo zisaga 4,000 mu mirenge 5 yo muri Rwamagana, yo mu karere ka Rwamagana na Ngoma ngo ziherutse guhabwa amashanyarazi. Ariko ndagira mbwira abatwumva ko iki ari ikinyoma cyambaye ubusa ko leta ntabwo igitanga amashanyarazi, ahubwo abaturage bishyira hamwe bagakurura insinga, bamara kuzikurura leta ikaze kakodesha kiriya cyuma kibara amashanyarazi, ndetse bakabacana amafaranga y'umurengera ku muriro baba bakoresheje. Biro ni ikinyoma cyambaye ubusa, ntabwo leta igiha abaturage umuriro. Naho dufite Umukiza Saratire ati Banki Nyafurika itsura amajyambere yagurije leta y'u Rwanda miliyari 84 wazifashishwa mu kwegereza abaturage amashanyarazi. Rero akaba ari amafaranga azegera mu mifuka y'agatsiko kuko nyine nko kumaze kwivuga abaturage ari bo birwariza. Naho Ndahaye Emmanuel mu kinyamakuru Igihe waratangaza ko leta y'u Rwanda ikeneye arenga miliyari 600 z'amafaranga y'u Rwanda ngo yo kugeza amashanyarazi kuri bose bitarenze 2024. Iki nacyo ikinyoma nyine nta mafaranga uzashora mu bindi, kuko muzi ko mu bihumbi leta avuga ko mu 2020 abaturage b'u Rwanda bazaba bafite amashanyarazi bose.
none kugeza ubu bivugwa ko ari 40% y'abayafite nabwo amashanyarazi yo ameze ate acika buri gihe, nta ngufu afite uretse kunyanyereza mu nzu, ntabwo ushobora kuyatekesha, ntibashobora kubiteraho ipasi n'ibindi. Imvaho yo iti abaturage ba Nyagatare ngo barinubira ibura rya buri munsi ry'amashanyarazi, kandi ayo mashanyarazi ngo akaba afite n'ingufu nkeya ku buryo amata yabo yangirika mu makusanyirizo. Bakaba basaba leta rero umuriro ufite ingufu kandi udacikagurika. Naho Hakizimana Jean Paul mu kinyamakuru Igihe ati ikibazo cy'amazi meza gikomeje kuba agatereranzamba. Urugero ngo muri Gicumbi mu mujyi wa Byumba ngo abaturage bamaze ibyumweru 2 birenze batagira amazi. Naho Bwiza yo iratangaza ko ngo abahinzi 346 bagize koperative Ijambere Muhinzi ihinga ikanatunganya umusaruro w'ibigori ikorera mu karere ka Nyaruguru, ngo aba baturage nta cyizere bafite cyo kuzabona isoko ryo kugurisha amatoni n'amatoni y'ibigori na kawunga ngo birunze mu bubiko. Nyamara hirya no hino mu Rwanda inzara iraca ibintu, ndetse n'ibiciro by'ibigori na kawunga ntibisiba kwiyongera, ariko ahangaha biragaragara ko bikorwa ku bushake kugira ngo abaturage babasubize ku isuka. Ariko si ubwo bipfira hemishe abantu bafite ibiryo ariko hakaba inzara. Ibyo ngiye Gaspari ni ya politiki ya FPR yo icyambere iyo bibonetse aho kugira ngo babiha abaturage babishyire ku isoko ryo mu Rwanda babijyana hanze. Noneho nk'ubu inzira zafunze mu Buganda no mu Burundi ndetse no muri Kongo yewe na Tanzania. Ubu ngubu umusaruro u Rwanda ntaho rubona rujya kugurisha kugira ngo nyine rukuremo amafaranga yo kugaburira ingabo, yo kugaburira abanyururu. Urumva rero ko ahangaha ari ikibazo gikomeye, ni politiki mbi nyine y'u Rwanda ituma ibintu byose bizamba yo gushaka kwicisha abaturage. Naho do Rwanda niyo iratugezaho amagambo yo gushaka kwicisha abaturage inzara. Rwose urakoze. Do Rwanda niyo iratugezaho amagambo ya Dr. Christopher wagize ati inguzanyo u Rwanda rufata mu mahanga. Dr. Christopher Kayumba. Dr. Christopher Kayumba arakoze. Donc yavuga ati ese ku Rwanda rufata inguzanyo mu mahanga ari nyinshi, ati ayo mafaranga ajya hehe? Na reka ndangire kuri inkuru ya New York Times nyine inkuru y'ikinyamakuru Igihe ivuga ko bishyuza inkuru ya New York Times ivuga ko nyine ku bijyanye n'imibereho ya Rusesabagina, utabona ibiti, utabona amazi, utabona ibiryo. Iyo Igihe rero kikavuga ko ngo The New York Times ngo yigaruriwe n'umukobwa wa Rusesabagina n'umuryango we. Aha rero no kubura igisubizo ku byo RIB iregwa, kandi tuzi ko ikinyamakuru Igihe ari umuzindaro wa leta. Ngayo rero amakuru n'abateguriye mu bijyanye n'ubucamanza Gaspard. Urakoze rero Michel ko wabonetse ukongera gusesengura aya makuru uyu munsi. Namwe mwese abakunzi ba Radio Inkingi tubashimiye. Ngaho mwirirwe naho kwa mbere utaha. Mwirirwe neza Gaspard.